kuri mihada yacu nge numva muri vize cyangwa ngo ku mihada yacu icyane ni abantu ubundi uzasanga abantu benshi bakorera imana ariko ntago bakorana n'imana zari ubucyuze simbi abantu benshi bakorera imana ariko ntago bakorana n'imana niyo mpamvu usanga abantu barana bitegereza imbuto z'uyu ariko suyu so mu idini ni akorera imana ariko ntakorana n'imana ni ibintu bibi cyangwa byakundura boneka muri kimwe sibyo niba ufite umuhamagara wa Elisa na Eli Yesu nagukomeza mu izina rya Yesu haleluya amen Amahezu karota neza ukabadukana imbaraga zigufasha gucyura umubyizi nuko bararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress kubarangura matera nyinshi ntimugire ikibazo kuko tubafite imodoka zibagereza matera hirya no hino mu gihugu ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 0788648028 cyangwa se 0788548213 nimutugane tubakirane yombi kuba serivisi nziza na kalite niyo ntego yacu munyemerere mbere yuko ngira icyo mvuga mbanze nshimira imana mu isengesho data mu izina rya Yesu reka nongere ngushimire kuko umenya byose kuko twabimenya imyaka ishize wabanye n'ubwoko bwawe ushimuka kuri itariki nanjye ndabi hagati yabo reka izina ryawe rihagukiwe hari impanuka nyinshi wagira urinda buri umwe wese hari ibyago byinshi wagira urinda buri umwe wese nuko washakaga ko uyu munsi kongera kubona na maso ku maso nuko wemeraga ko hari ijambo riri buvugwe rikagira abo ryubaka reka rero bibe uko ushaka ubushake n'ububasha bw'amaraso iyo umwana w'umuntu n'inyama reka bihagarare ahubwo mwuka wera uva mu ijuru abaruzaganiriza itorero ryawe ibyo wemera ko bihinduka reka bihinduke izina ryawe rihabwe icyubahiro abakozi baba abantu mwe mbasabiye umugisha ndetse n'abagiye n'abanyakiri kugira ngo mbabwire nabo mbasabiye umugisha gahunda zose reka zibe zawe izaba n'abantu zihagarare ni mu izina rya Yesu ndasenze amen haleluya amina reka Imana tuyikomere amashyi mu izina rya Yesu amahoro y'Imana be muri mwe Yesu nashime nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kuba ndi muri giteraniro ryanyu kandi hamwe na mwene data mu by'ukuri Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu kandi muhamagaro wahamagawe ni mwiza kuko bigaragara cyangwa se bituma n'abari bakuru kuri wowe ubatumira kugira ngo baze batange ubuhamya bw'ibyagiye biba bigaragara ko ubutumwa bwatanzwe kera butigeze uyumva gusa Yesu nashime namwe abana batoya ibyo muri gukorera hano cyangwa se ubutumwa bwiza muri kwakirira hano byanga byakunda isi nitinda kurangira uko nyine muri kubona aba batanga ubuhamya namwe niko bizabagendekera mu minsi bizaza ingorane ni igihe mutari kumenyereza urubyaro rwanyu
uzi ko afite urubyaro rwarubyara ntarumenyereza mu nzu y'Imana rwarubyara ntarumenyereza kuvuza ingoma rwarubyara ntarumenyereza gusenga rwarubyara ntarumenyereza kubyuka muri buyake ngize ingorane uko bizageza igihe bagira iherezo ribi ariko nyama ari wamenyereje umwana azanzira zose zo tuvuze byanga byakunda igihe kigeze nabagira iherezo ryiza Yesu nashimwe nindo wabyaye umwana nubwo wari mu ngeso mbi wowe kwifuza kwa mwana agira ingeso mbi niho ahubwo wowe nubwo waba uri umusinzi ariko ntushaka ko umwana wawe wasomaho nubwo waba uri umugabo ukajya hariya ugacyo y'umugore ukajya handi nuko ukabona umukobwa ukarana nawe ariko ntiwifuza ko umukobwa wawe yasambana nuko nyine ari bibi sibyo hoga rero mumenyereza inzira akwiye kunyuramo azarinda saza atari yayiyoba niko ijambo ry'Imana ritubwira menyereza umwana inzira kwe kunyuramo azarinda saza atarayiyoba kandi byanga byakunda amaherezo yacu aba mazima haleluya amen nibake bamenye cyangwa se niyo kibanze nabonye bananze ariko enda kugira ngo tutaza kuganira nyuma y'igihe gatangira kabaza ngo ariko sobe mugabo tuganije no amazina yangi yababyeyi ni ngirwa nsanga Samson yego amatitire yandasanzwe yo nyine ni pasteli ariko hariho nibindi bindi ariko byo singombwa nge nyirwa na pasteli kusigeje hagije ariko tugiye hanze anga hari byuza abazashobora kugera hondi cyangwa se no muri umujyi aho nabandi wasanga banyita nandi mazina renzeho cyangwa se nibindi byubahiro ko ngiye kibaho nemera ni pasteli ngo muvuga butumwa mwarimo ndetse mu gace ntuyemo iyo bavuze mwarimo ndikiriza iyo bavuze pasteli ndikiriza kuko byose biranyura Yesu ashimwe kuko no mu kazi ko hanze ankora nkunda gusura abaturage mu murenge wacu nshinzwe biriya byo kukuza abantu mu buryo bwo kuguzana no kugurizanya no kubitsa no kugurizanya ubwo rero nageze mu itsinda mu kuryigisha mbanza kuryigisha gusenga narangiza nkagira umurongo umwe wa bibiliya mbabwira ahasigaye nkajya mu by'amafaranga ntabwo ntirero y'amafaranga yanjye tujye kubigenza dutya tubigenze dushye Yesu ntashima niyo mpamvu mu murenge wose iyo utavuze pasteur ukavuga mwarimu barabyumva nabyo mu murenge wose nta muturage wapfa kuvuga ngo ntanze ngiye se nabura nabyo kubishimira Imana haleluya umukozi w'Imana rero yamvuzeho kare ariko nange ndamuvugaho nyine ko Imana yamuhamagaye kandi ibyo babwira ari ukuri ndi hano nk'umuhamya wo guhamya ko ibyo babwira ari iki ko mudasubiza se ntawe ari ukuri mwabyishimiye se umuhamagaye ahamagaye ko ari mwiza ubafite mu marase Imana ibahe umugisha rero rero mu isomo tugiye kuganira ni ukuvuga ngo uyu mukozi w'Imana nubwo ari hano ariko hari ibyo ari gukora ese none hejo igihe azaba atabikora wowe uzaburihe yego rero biravuze ngo niba atarimo akora kuko byanga byakunda ari igihe kizagera muri finale rero hakagombye kuba ari wowe ucumbukura uzacumbukura se utabyize uzacumbukura se utabisengeye uzacumbukura se utabisabiye amavuta uzabicumbukura se utabihagazemo neza birasabwa ngo bihagararemo neza kuko nta wuzuza musimbi byanga byakunda iminsi azamara nashaka zagira imyaka 90 ariko hari uzamusimbura hari uw'Imana izagira ite izamusimbuza yego amazina nayo babwiye rero muri rusange hari abari banze wenda ko nkuko yabivugaga twavukiye mu nce ya Cyangugu muri Gatare ni naho twanakuriye ni nawe nubwo butumwa bwiza twavugiye yavugaga cyangwa se iramirimo yose twavugaga niho twabikoreye ariko kuri iyi saha ndi kuboneka mu gace ka Nyagatare mu murenge wa Tabakwe niba hari abahazi ntabwo mbizi hari abahazi yego naho ni ku mupaka rwose nkuko ndi hano kwa Elize ni muri Uganda abazi kwa Elize hakurya ngaha ubwo ni kwanga iki gice cyo hakurya ni Uganda wacu natwe ni hano ubwo urumviye navuye hose ni wa muhamagaro w'Imana wongeye kuduhuza ubwo ya myaka 30 ningahe nibiri mukozi Imana yababwiye Yesu ntashimwe amen haleluya Biyanejeje ni nayo mpamvu kuba ndi hano we uba ukurikirana uvuga ati ko kubera impamvu cy'uyu mugabo yaje nucikwa n'ibyo ngiye kuvuga birakureba kandi nanjye singira ubuvuga ahubwo Imana nigiye kuvugira muri njyewe sibyo hoga nge ntacyo mfite cyo kuvuga nge Samson ntacyo mfite cyo kuvuga ariko Imana igiye kuvugira muri njyewe nudakurikirana rero ikiri bukubwire nutajye kurikirana kikagucika ubwo urabutashye kandi byanga byakunda mu ishuri abanyeshuri bariga iyo batanze isomo rero hari abarifata akaba n'abandi basigara ariko ntabwo mbifurije gusigara ahubwo mbifurije ko tujyana mu cyerekezo kimwe haleluya amen
Yesu nashimwe. Turamburire cyangwa se ufite bibiliya wihuse nadusomere mu gitabo cya Yohana, Evangeli ya Yohana, ibice 18, soma umurongo wa 4 n'umurongo wa 5 gusa. Aya magambo yonyine. Yohana. Niwe Yohana, ibice 18, umurongo wa 4 n'uwa 5. Tawura habona. Yego Yohana 18 duhere ku murongo wa 4. Aravuze ngo Yesu amenye ibyenda kumubaho byose. Umugabo Yesu amenye ibyenda kumubaho byose. Arabasanganira arababaza ati murashaka nde? Arabasanganira agira ati Yesu agira ati arabasanga bageze bati Yesu se yatinye umuntu. Arabasanganira arababaza ati murashaka nde? Baramusubiza bati ni Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Yesu ashimwe. Yicaje umukozi w'Imana. Iryo rirahagije. Ngo Yesu arabasanganira, turi kuganira ku mugabo Yesu. Ne wanatuzanye hano. Yesu arabasanganira, arababaza ati murashaka nde? Nongereka mbaze ikipe. Hano murashaka nde? Mwebwe sana mwebwe murashaka nde? Umwe nabwire mugenzi we wowe mubwire ngo ubundi hano urashaka nde? Mubwire nawe ngo ndashaka Yesu w'i Nazareti. Sibyo se? Wowe nakubwira ngo ubundi hano urashaka nde? Mubwire ngo ndashaka Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Uwaje ashaka Elize na Henry. Kuko nawe ni umuntu nkatwe. Uwaje ashaka undi mukire w'hano na Henry. Uko nawe ni umuntu hatwe. Waje ashaka imfasha itangirwa hano na Hebe. Kuko irashira nubwo bayiguhe umunsi ku mugoro ibibazo byawe birabikamuyeho. Ariko umugabo Yesu muragendana no mu rupfu muzajyana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Yesu muri cya gihe yari ageze igihe cyo kugira ngo agere kuri finali yo kugira ngo aba mu bambe baje kumufata. Ntabwo yigeze atinya. Yabonye igitero kije ariko aragenda nyine arabasanganira arababaza ngo ubundi murashaka nde? Turashaka Yesu w'i Nazareti. Kandi baramubonye koko. Haleluya. Natwe nawe nanjye bivuga ngo ubwo waje hahandi wavuye mu rugendo wagenze rwose kuba uri hano byashoboka ko waje uvuga uti kubera uburwayi mfite ngiye gushakariza nsengere guhera uyu munsi ubihindure uyubaho ngiye gushaka Yesu ngo ankize. Yesu nashimwe. Wa wundi nyine yamubigishije kuva kare kose numva no kwikoranabuhanga njya mbyumva igihe cyose ijambo rye ribamo ngo kunda Yesu, menya Yesu, sobanukirwa Yesu, gendana na Yesu. Haleluya. Niyo mpamvu nanjye ndimo mbabwira ngo Yesu ngo abigisha ababwira ngwino bari ushaka muri uyu mwanya w'urubanza ushaka. Hari abageze hano bwa mbere, hari n'abahageze bwa kabiri nabibonye nabyo. Ariko cyane cyane reka nibwire namwe bageze bwa mbere. Ni ucyakuzanye nge sinkize. Umurego wari ufite mu mutima wose simuzi. Ariko ndakwinginze ngo guhera uyu mwanya nawe bwire Yesu ngo Yesu we niwe nje gushaka. Kuko numara kumubona Yesu namara kwicara muri wowe. Ibindi rizara rikora byorohe bigende neza. Haleluya. Amen. Kuko Yesu yabwiye abigishwa be ngo ndabatumye. Burya kimara kububasha bwo kubatuma iyo bageraga bagakora byaragendaga. Nese bagenda tabatumye byari gucamo. Niyo mpamvu rero namwe niba Yesu ari muri mwebwe kuko yaratumwe byararangiye. Kwa gutumwa kwe rero mwebwe namwe nimubanze mushake nde? Yesu. Ubundi asigaye nawe akora ibyo Yesu yagize ate? Yamutumye. Yesu nashimwe. Hari ikibazo kibaho mu buzima bwacu. Mu isomo narangirijeho mu mwaka ushize, nari mfite ijambo rivuga ngo kuvuga ni kimwe, gukora ni ikindi. Subiremo. Kuvuga ni kimwe, gukora ni ikindi. Abantu kuvuga biroroshye. Bose ngewe Yesu ndamwemera, ngewe Yesu ndamukunda, ngewe nzaririmba, ngewe nzagira ni, ngewe nzacuranga, ngewe nzagira ibi, ariko gushyira mu bikorwa reka da. Hano iyo mwahaje akaba ni mwoke tubasenge kuko ari impano ye. Mwanahurira no muzaga imoni kibwiriza kagenda kuko ni impano yande? Ye. Yego. Ni impano Imana yamwicajeho.
ariko noneho banza uvuga ngo ese ngiye ko nkeneye ko aba demoni bamba mu buzakora iki niba ari byo wasezeranye rero mu nzu y'Imana kubivuga ni byiza ariko kubikora ngo iki kiba kuvuga ni kimwe gukora ni kimwe debi byo wavuze byose muri cyagishye aho waruri ntabwo nge mpaze debi byo wavuze imujya wari ukeneye ko wakira mu bakize nyine kandi nawe ukeneye ko uyu munsi baragusengera ugakira reba ya magambo waje uvuga ngewe nibiba bityo bizaba bityo ha menya ko yari inkuru kizira iyo ni inkuru kizinje kubahamiriza ngo ya magambo wihamiriza mu mutima yo kuba ngo mana nange ngenje urutya nabigenza nya kuvuga ni kimwe gukora ni kindi niyo mpamvu mu bikorwa byacu byose nubwo kuvuga rwose biroroshye mubaririmbi tujyamo tugasimbi nyine nani mukozi imana yaravuga ati kera bose twaririmbaga nonge ndacyaririmba nta kibazo wende ibintu byo gucuranga nibyo ntakibona umwanya wo kujyamo bite wenda n'ibikoresho bimwe na rimwe biba bidahari cyangwa bya binahari rwarubyiruko nka buruko nta kuntu najya gusisikana narwo ariko ibyo yababwiraga urangeze kuri uwo mugozi nawe ukura nta kibazo mfite n'imyaka mfite uwo mugozi uriye nawe ukura rwose nkacuranga nta kibazo ariko muri rusange bite na bya bihe n'amagarade bagenda bashyira mu muntu bikora nyine abakiri bato tukabyemera ariko muhamagara wakariye ndawufite Yesu nashimwe ariko tubanze turebe mu mihamagaro yacu rimwe na rimwe arya abantu bazi imbere yanyu bakavuga ngo twebwe twarize abandi nange natwe twarize twarasotse amashuri n'ibindi cya amashuri ya bibiliya nange narayasotse n'ibikinibiki ariko iyo nagira ngo mbabwire ngo ishuri nyashuri n'ibibazo wahuye nabyo ibyo ni byo shuri nyashuri iyo hari ibyo waciyemo ukanesha nibwo uhagarara hano ukavuga uti rero ngiye naribaga none kwiba narabiritse yego ariko ufite dekitore yo muri bibiliya ntigituma atajya kuraza umugore utaruwe ubwo se ryashuriri mu mariki hano yahagarara atagira icyo bimara ariko umuntu yiba mwe muzi ko ari umujura agahagarara akavuga ati rwose narakijijwe namwe mugatanga ubuhamya ngo yarabiritse ahazagera hose akabivuga bazakizwa nabo mu gihe wa wundi wa dekitora azavuga akavuga ngo uriya se wundi birukansaho n'ibinogo kwa ibyo bizagufasha ese niba kana mwirukanaho ahubwo ukumva wa Kristo ku mpande bari kujya bivuga uramugabo nubwo ari kugatuta sha nubwo ari kugatuta ariko dore nyamara njya mubona kwa umugore wa wundi wibana hari haruguru hari ijambo azavuga ryose bizagira umumaro muri wowe ntabwo byashoboka niyo mpamvu rero kwiga twigishwa n'ibibazo ducamo cyangwa twaciyemo yego aso wagize ngo Eliziya aho buhamya kavuga ngo naje mu gikamyo gipakiye ikawa wamuvanamo Yesu wamutabaye icyo gihe bigakunda wowe se ni ubuhe buhamya ufite wafite ubwo buhamya ariko wowe ni ubuhe buhamya nawe ufite si ngombwa ngo wuzane hano ahubwo agende uvuge muri yakaritse yawe utuyemo si byo ga se mwabyeme ntago ari byo Yesu nashimwe imyaka mpagazemo njya nkunda kubwira abantu ngo ngiye ikigero ngezemo ndi gusenga mana uzamengira iherezo ryiza kuko ni byinshi navugiye imana ni byinshi nakoreye imana muri gahunda zo ariko hari igituma nakubwira ngo Yesu sinamusitaraho hakubwira kimwe nakubwira bibiri nakubwira bitatu nakubwira bine nakubwira bitare nkubwira icyambere si ngombwa ariko ntabwo ndi butinde ni nk'ubu hamwe mba nguha muri make ya dushingiye ku ijambo ry'imana kugira ngo nawe ujye umenya ikikubaka ni ikihe Yesu nashimwe muri 99 maze gushyirwa kuri kandidatire yo kwimikwa ku bupasiteri mu muryango w'iwacu mukuru wanjye tuva mu ndimwe tubyarwa n'umugabo umwe na mama umwe yarahagaze aravuga ngo uwo munsi ntuzagera nzababaza barampambye yego arabihamya imbona nkubone turaturanye arabihamya ngo uzaba warapfuye wowe wese arabimubwira ubukwe burategurwa ikibazo kiva kwa mudugudu kijya ku kagari kiva ku kagari kijya ku murenge kiva ku murenge kijya kwa buromeseri hakiriho ba buromeseri baramubaza ngo nuko namwishyuriye mu ishuri akambwira ngo impamvu ni iyi naramwishyuriye mu ishuri niba nageze igihe abona akazi yanze kumpa ku mafaranga ngo iki cyaha yashinjaga urabyumva nawe icyo nticyakwicisha umuntu ariko narababwira ngo mpagaze mu kwizera ndabizi neza yuko nta rupfu ruhari nzasengerwa Yesu nashimwe ndibuka ku munsi bazansengera nk'ejo igitangaza imana yakoze bazansengera nko ku munsi w'ejo kuri uyu munsi haza komisiyo hano i Kigali y'iwacu y'abashumba bagera kuri 5
bamaze kuza batugenga imodoka yabigeze ahitwaga mu kirimbi noneho muri rusange wa mukuru wanjye ntari ari mu rugo ya imana iba ari imana ntumbaza ariko na byita imana kuko niyo ndwaniri sibyo se nubwo byabaga byaga yo biri kuwa uturwanya bikamubaho uvuga ko ari imana nyine ibikoze yaragiye ramwifatire yagenda ifata muri rusi kuvuga byose biranga kurya ntibyakunda kumira ntibyemera yego none abashyitsi baraza basanga ayo magambo yose yavugaga nta jambo kibasha kuvuga uwo mwanya bakimara kugera ku mbuga mu gihe tukica batangiye kubakira haza inkuru ivuga ngo mukuru wawe ararembye nimuze muri mukuru wawe agize ate ararembye baba bashumba bagenzi banjye nibo batuwe kumuha mufitanye ikibazo reka twebwe tugiye bajya baramuhekesha bamujyana kwa muganga yego bamugejeje kwa muganga ntavuga ku cyumweru bamba kwa gatandatu ndasengerwa ari kwa muganga ku cyumweru tugiye igitaramo ari kwa muganga ku wa mbere mu gitondo maze kubaherekeza bose bamaze kugenda ngenda kwa muganga ngenda mvuga nti mu izina rya Yesu kira utahe kuri uwo mugoroba arataha Yesu nashimwe cyane haleluya amen wambwira ngo Yesu ni muveho hajye wambwira ngo nimureke ngakore iki yego haleluya amen reka mbabwira kandi ariko ni nako ndarangiriza wenda nkomeze ijambo ry'Imana muri ntuze kumbaza n'ukenera kuzagira ibyumbaza by'umwihariko uzabazirize inomero zanjye zaziguha wowe kumbona aho byakugora ariko nta cyo byanakugoha ariko azagufasha ni muri 94 intambara iba bavuga ko Habyarimana yapfuye nari wabirambura uwabara ku kigo cya secondary niba narindi nari natashye umugoroba nahageze saa 12 apfa saa 2 ariko bigeze igihe aho twari turi kureba umupira harabaje pe barenga nka 30 najya kubona nkabona umwe aragiye nkabona undi aragiye nkabona undi aragiye bona abasirikare bose bashizemo kero nawe umushyitsaho nta nicyo nari mbitayeho ariko byageze nijoro ngiye kumva numva umuntu avuze ngo perezida yapfuye kandi natwe turapfa byanga byakunda yego si kibazo ubwo bukeye mu gitondo ndabyibuka bakora umukwabo wo kwica abantu bose bo muri icyo gice njye hano nikingira mu musarane nka hariya baraza wa musarane barujugunye nkiriya bamvanamo wa mbere nkubita inkonaha wa kabiri nkubita indi wa gatatu nkubita indi birango ndetse ariko amahero mworo yahangane akubita umuhoro ndawusa ariko wamaze gutema ku muntu amenya biyacikamo irindi rirajegajega none si mana yamvanyeho nkaba ndaha wambwira ngo ninyiveho ngihehe hari aho najya ubwo Yesu nashimwe ndibuka ahashize nk'amezi nk'atatu y'amenyo yanjye yatangiye kuko yajegajegaga yose uko arata riza kundya ndetse njya kwa magendo rimwe barivanamo ariko igihe kigeze mbona ngize ibihanga mbona yose ari kundya icyarimwe rwose mfite mu iryinyo ngiranye nkariza nuko nshaka nkarisuzuye uko nshaka ariko narapfukanye mbwira Imana ngo niba ndi umukozi wawe ukeneye ko aho nzajya nzavuga aya menyo nahagarare ntazagira irindi rivamo imyaka ishize yose ukwiriye amenyo yanjye ni mazima Yesu nashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Uretse ko ntagukundira gukoramo ariko ukoze muri ragenda. Ariko ntacyo rintwaye ntabwo rindyana. Guhera uwo munsi nsenga ryarahaga. Uwiteka nahimbaza. Amen. Wambwira ngo nimve kuri Yesu nge. Yesu nashimwe. Amen. Abamubonye muze tugende. Abamubonye muze tugende. Abamubonye muze tugende ntabwo nza subiri abamubonye abamubonye muze tugende abamubonye muze tugende abamubonye muze tugende ntabwo nza subiri abamushaka ewe muze tugende abamushaka muze muze tugende abamushaka muze tugende ntabwo nza subire nyuma haleluya nawe kiba icyifuzo cyawe niba Yesu umufite komeza uze tugende niba kandi Yesu utari wamuhakira nk'umwami n'umukiza wawe haguruka nyine nawe umushake uze tugire dute tugende kuko icyo narahiriye nuko ntazasubira inyuma kandi nawe mukanwa kawe uhamya ngo mana guhera uyu munsi nanjye sinzasubira inyuma haleluya tariki nani z'abagenzi benshi muri uru rugendo ijambo ry'imana dusanga mu gitabo cy'abami ba kabiri
na kandi rwa masomo afite ibitabo babisome ariko abantu bakabirwa hera ku bicabine n'umurongo munane tusanga inkuru ya Eliya na Elisa tuhasanga inkuru ya Elisa na Gehazi ngubwo kwa abakristo duhagaze mu muhamagaro w'abantu uko ari babiri umuhamagaro umwe w'abakristo bacu bamaze kwakira Yesu cyangwa se bamaze kwizera Yesu biyabango Elisa akimara guhamagarwa ayagendeye mu mwuka wa Eliya Isa yigezeyo kugira ngo Eliya azamurwe ajye mu ijuru atangira kuzana utuntu two kugira ngo amuce hagende ariko aranga mugende inyuma amubwira ati none se ugiye sigara hano uwiteka ntumye ubunaka oya turajyana yego impamvu yakubwiye ngo ya turajyana nuko yari yabaye maso Haleluya. Amen. Mukuba maso kwe niyo mpamvu yagumye kome inyuma ya Eliya. Baragenda bagera kuri ahandi hari abana babahanuza ati dorashobora gukuweho. Babimuhanuriye arabango nimuceceke ngize nte. Ariko ntimugengo yarabarebye. Bararirimbye ngo shobora gukuweho ahubwo yihangira maso kuri shebuja yavuga ngo nimwitekekere ngize nte ndabiza ahubwo maso yafite ahantu tukayagira turangaza semana. Kwari byinshi muri uru rugendo mani tubabari Yesu ashimwe noneho Elisa amuhanga maso bagera kuri Yorodani yewe bagera igihe serwakizimu mukuriyeho aramwitegereza neza kugeza igihe we yamigarame yari yamusabye yayihawe uwiteka nahimbaza yego aba maso kugeza igihe amukuriweho amaze kumukurirwaho bibiliya yatubwira ngo serwakiri maze kumutwara Eliya wa mwiterwe urongeraga rukuragwa Elisa aragenda arawufata ariko yawufasha kubera ko yabaye maso ahasigaye ibyo rero yakoraga Elisa natangira arabikora w'umuhamagaro w'abakristo bamwe yego umuhamagaro wundi wa kabiri Elisa amaze kuba umuhanuzi nawe wongeye atora undi muhanuzi cyangwa se ahamagarwa undi mwungiriza ariwe Gehazi ariko Gehazi ahamagarwa afite umutima utandukanye Nuwa Elisa. Yego. Buda Gehazi ya hamagawe ariko afite umutima wo gukunda impiye. Cyangwa se gukunda ubutunzi. Muri we nubwo yari kumuhanuza. Ariko nusanga urebe nawe ujye kwitegereza icyerekezo urimo. Ntabwo ari njye kuvuga ngo uri mu cyerekezo iki n'iki ariko muri abo bombi navuze. Uri mu kihe cyerekezo. Yego. Ese ko mutanyikiriza? Mwana niwe. Noneho Gehazi amaze guhamagarwa noneho araza nawe ajya kumuhanuzi nyine amukora ibyo akwiriye kumukorera byose uko Elisa akiza abantu Elisa uko asengera abantu Elisa uko ahanura byose Gehazi ari kubireba ariko kugira ngo ashake iby'ubwami bw'Imana aho kugira ngo Gehazi aririre gushaka iby'ubwami bw'Imana aho kugira ngo ashakishe iherezo ryiza ahubwo muri wakitegereza sinzi aho mugenzi wanjye yigeze avuga ngo baravuze ngo kubera kudaturisha Gehazi nawe atari ko ibintu abantu bahora baza ahangaha rwose babakeye n'abakeye batagize icyo badusigira kuko wabyumvise Gehazi ati ibi bintu ntabwo mbyumva kuko iyo hari se yabagari kugira ngo wa muntu abonane nawe Gehazi niwe wabanzaga kubonana na wa muturage wo hanze hariya waje gusaba serivisi akamwitegereza niba aje mu modoka aramwitegereje niba afite amafaranga aramwitegereje nshakira shobuje rwose niba ari n'amafaranga ndayaguha ariko mbabarira ntahe mbonanye na shobuje agahita abona nyine ko ari umukire Gehazi rero nawe ati yabona aramurekuye aragiye ati ariko ari uno musaza nawe rwose aya mafaranga turayatakaje agatangira agashima mu mutwe yego umunsi umwe hari icyigisho cyatubwiraga ngo ngo Gehazi iyo yacungaga shebuja yasinziriye nuko mu ishuri batwigishaga ariko ntuze kumbaza birebire ngo iyo yacungaga shebuja yasinziriye yafataga ya kanzu ya shebuja agafata na cya gitambaro cya shebuja agafata n'inkoni ya shebuja ubundi ngo akajya ajya muri saro nawe akajya yigira akareba ko yaberewe yatangira kwiga ukuntu atajya nyine kujya akebuka ya nkoni yayizunguza nawe kumva yabaye umuhanuzi yego ubwibone butangira kuza mu mutima we noneho umunsi umugeze hantu kuri wa mugore w'umushinaye mu kazi wari warabacumbikiye amaze kubacumbikira kubwira ibyiza yari yakoze Elisa aramusengera abyara umwana w'umuhungu wa mwana aza gupfa apfuye rero wa mugore aza kugira ngo amubaze impamvu wa mwana yapfuye
akihagera Elisa abwira Gehazi ngo umva Gehazi we fata inkoni yego sikwari abakurikiye bibiliya cyangwa navuze mutari kureba byo ni kuvuga ni mwobi Yesu ashimwe amen none Gehazi ngo fata inkoni ufata n'umwenda wanjye wambara ugende uteye urugende kandi mu nzira unyuramo ntugire umuntu uramutse ntugire n'ijambo uvuga ugende ugere ku ntumbi y'umwana uyirambike y'inkoni ubundi ugaruke Hallelujah. Amen. Ububasha ntiyarabuhawe. Ariko nubwo yabuhawe mu mutima yicaranye icyaha cy'ubwibone. Nubwo yayihawe ariko mu mutima yicaranye icyaha cyo gukunda ubutunzi. Nubwo yayihawe ariko mu mutima afite n'ibindi byaha twebwe tutazi ariko Imana yari igize ite? Yari ibizi. Ya sahire nigeze wa wa mugore nubwo yanze akavuga ati oya nubwo yaze yajya ntabwo ngiye oya ntabwo ngiye ngusika. Amaze no kubyemera Elisa maze no kubyemera avuga ati nta kibazo reka tujyane Gehazi ararenga noneho ngo aratambuka acebura aratambuka abatambukaho ko nyirwe iteragiye yarage kugira ati uranyumva reka kibazo ntibwa bwibone bwo kugira ngo nawe yumve ko afite ya mpano yo gukiza urumva se yariye mwebwe uko mubyumva yariye ariko yari kwishakisha ingufu naye ngo mbabwire ngo muri we iwitegereje ntabwo nari mpahagaze ari kurebye muri logike yiwe amaze kwambara ya kanzu ivuga ngo ikaritse yanyuzemo byibuze abuze guhagarara kugira ngo yishingihize ngo nibabone ko ari umuhanuzi cyangwa byakunda byarabaye nabyo afite utumenyetso yajya kwa nubwo ngo ntuvuge ntiyavuze ariko yakoresheje amasiri nka y'ikirenge aragenda agezeho yankoneye umukozaho umwana yanga yanga kuzuka ntarongere niba yanabwe kukozaho rimwe we yakojeje akarenga rimwe si byoga kugira ngo rero ko byibuze byatungane akicyo ngiye mu bwonko bwanjye ariko ntabwo mbisoma muri ibyo ngiye kuvuga ngiye mu bwonko bwanjye iyo Gehazi uriya mwana mukoza y'inkoni akazuka sha ntabwo ari kugaruka imbere y'Elisa menye ari kuzikata izindi nzira akajya ahantu habaye ibibazo ati wewe ni mumpa amafaranga rwose ibintu birakoreka si byose yari guhita agenda agashinga iye kampani kuko icyambere ari umwenda w'umuhanuzi yamaze kuwambika si byo hoga ari inkoni y'umuhanuzi yarayifite abwiwe ngo genda uyikoze ku ntumbi irazuka ariko data ngaho nyereka yikojeje ikazuka ubonye yari kugaruka imbere ya Elisa yari kujya gushaka iye business ariko byari hehe mu mutima we haleluya ikibazo rero yarabikoze birangarongera inshuro yabikoze ntuzimbaze ariko byandashoboka ko irenga imwe aragaruka abwira shebuja ati databuja rero rwose byanze nukuri byanze nyine kuko atari ibye si byo se byanze kuko atari ibye ibitari ibyawe biranga ibyawe nibyo byemeye ni impano duhabwa uwiteka niwe ijambo ry'imana niryo tubwira ngo igabire buri wese uko ishaka ibyo yakugabiye ntabwo ari byo yangabiye niyo utajya kurira ibya mugenzi wawe komeza ibyawe ahubwo bitunganye ubijyanemo gukiranuka haleluya impano wahawe yihagararemo ikoreshe neza kandi ukorera mu gukira nuka Gehazi wawe rero amaze kugaruka abwira shebuja ati byanze ariko nyine n'ubundi Elisa yikomereza urugendo kuko yazanye nawe umugore aragenda bibiri tubwira ngo we agezeyo ngo arurirajya muri cya cyumba yubarara ku ntumbi amaso ku maso umunwa ku munwa yego arongera ngo igihe kigeze ngo arongera ngo ari buzabuse Erega uhamagawe akora uko nyine yahamagariwe. Elisa nako Gehazi yarajya koza inkoni gusa yibwira ngo nakoza umwana ahita agira ati ivumbure. Ariko ndo yaragiye amubararaho rongera arubarara biranga rongera arasohoka bivuga ngo aca hirya aca hino agoma asenga yinginga Imana mu mutima agarutse noneho rimwe kuri rimwe umwana baritsamuye arazuka. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Kuko umahamagara wa Gehazi utandukanye n'uwande wa Elisa. Rero Elisa yagize iherezo ryiza ariko Gehazi yagize iherezo ribi iyo ukomeza ugasoma haratubwira ngo undi mukire w'umusirikari yari ahagaje kwivuza kubwo ibibembe yari afite ariko igihe kiragera Gehazi ayifuza ko bwa butunzi bwaba aho ngaho noneho muri we umwami Elisa amaze kumukiza amuhaye bya biguzi undarangatoya mujyane ibiguzi byanyu nta kibazo Imana isereri cyangwa ngo nuko yagera gite yabakizaga haleluya amen
icyo bisaratone nuko imana yisere ikora imirimo n'ibitangaza muri Isiriya bakamenya ko mu Isiriya hari imana ikiza yego noneho amaze Gehazi amaze kubona bamusezereye yari yazanye imyenda reka muri Gehazi yabanje kubikontrola sibyo uga yego kuko niwabanaga n'abashyitsi imbere yuko shebuja abonana nabo ari imitwaro yari yazanye yayikontroye ari imyenda yari yazanye yamaze kuyireba ari niba abuma n'amabuye y'agaciro yazanye yamaze kubireba n'amafaranga yari yazanye yamaze kuyamenya ariko Elisa avuze ngo ya nimusubizayo ibyanyu umugabo azunguza ubwonko yumva noneho biramuriye cyane ati koko uyu musaza nawe muri we rero kuko yari umusore aravuga ati uyu musaza naje gutuma business zacu zipfa njye ntabwo nemera guhara ibi bintu nta mpamvu ntabwo nemera guhara ibi bintu noneho muri we Elisa yisubirira mu cyicaro cye Gehazi nawe aragenda acungana n'uko umusaza n'umusaza nyine ageze mu gihe cyo kwiruhukira agenda abiryamira amaze kuryama undi arakimirana n'abagaragu bangahe ntimuje tugende birukanka kuri wa mukire wo mu Isiriya aragenda avuga ngo databuja arantumye Uwiteka tubabarire cyane ngo databuja ageze ate yaramutumye koko ntabwo yigeze amutuma ageze arantumye ngo hari none rero wampa kuri ya myenda ukamanirira kibijyana kibazo se kiri he barabyikoreye yakoreje babakozi be barikoreye baraje bagiye kugera ku muhanuzi kwa Elisa abanyuza mu bindi bikara ahantu gutyo baragenda batabika ahantu ubundi arongera agaruka arazayicara kuri ya ntebe ye asanzwe yicariraho musaza akanguke ati hanyuma se Gehazi amakuru ndati ni meza none se uvuye databuja ntaho nigeze njya ngo kuko hagati yacu abashumba n'ababwiriza butumwa n'abaki bose n'abakristo n'abaririmbyi ni ukusanga turimo turateganya hanyuma se uvuye databuja ntaho nigeze njya kandi ibintu yamaze kubitabika yego ntaho nigeze njya koko se ntaho wagiye cyagihe ugenda ukurikira wa musirikari ukagenda ukamwaka bya biguzi ibyashakaga kuduha ukabizana ntabwo nari kumwe nawe dore bibembe bye nawe birakomaho n'umuryango wawe mani tubabarize cyane abantu benshi bakeneye kwemera icyaha ngo ari kumuhanuza avuze nyamara n'ijambo ry'Imana ubwaryo nawe ubwawe nibwo warisoma wamenya ko icyaha ari icyaha nyamara nubwo ijambo ry'Imana ritarasomwa nawe ubwawe urabizi neza ko icyaha uri kukigenderaho ninde twese ko twambaye inkweto ninde hagiye mwibuye nubwo ryabo ritari kukubuza kugenda ariko gute wagenda ukavuga uti ntabuye ririmo ukumvura kandagiye ntabuye ririmo ukayoborwa ko ibuye ririmo cyangwa byakunda umuntu wese mu rukweto rwe hamaze kujyamo ibuye ubu bizi ko harimo nubwo utarikura mushobora kutarikuramo bitewe n'uko ahantu uri ari habi ushobora kutarikuramo bitewe n'uko uri kumva nta gisebe riraguca si byo hoga ushobora kutarikuramo bitewe n'uko ahantu wenda ari mu mvura ariko hari ibuye rijyamo nubwo waba uri mu mvura kwari umwanya ugahita uhagarara ukabanza ugahambura urukweto ukavanamo ryabo ariko byanga byakunda ububizi ko ibuye ririmo ntukatubeshye rero ntukatubeshye ngo ntabwo nari mbizi ko mfite icya urabizi ko ugifite umuhanuzi atarirwa hanura ukihane umuririmbyi atarirwa aririmba ukihane umushumba atarirwa yigisha ugira ute ukihane Yesu nashima amen haleluya amen umugabo Yesu niwe uturinganiza akadushyira kuri urwo rugero rwiza iyo winjiye mu murimo utari wamira Yesu ngo yicare muri wowe iyo utari wamara kumira Yesu yicare muri wowe wicarana umuhamagaro wa Gehazi ariko iyo wicaye mu murimo Yesu yaramaze kukwicaramo neza wicarana umuhamagaro wa Elisa n'uwa Eliya cyangwa byakunda umuhamagaro ubukuriho n'amavuta yabo abakuriho mu izina rya Yesu ariko mpamvu uzasanga hirya hino barimo kuryabyana mande zose nuko wa mwuka wa Gehazi uzaburimo muri ba bakozi bahamagaho kandi bitwa ngo nabakozi b'Imana baririmo ngo Yesu baramuzi yego bavuga bya Yesu bakajya hejuru ko Yesu bamuzi ariko byanga byakunda bari mu muhamagaro wa nde wa Gehazi ikizabavana mu muhamagaro wa Gehazi ni ukwihana byonyine ibyo nibyo bizabakura mu muhamagaro wa mane tubabare wowe rero nta byinshi ndibuze kuvuga ahubwo tureba amagambo tuvuze niyo tugiye guhindukiza ni ibintu bibiri byanga byakunda uraboneka muri kimwe sibyo niba ufite umuhamagara wa Elisa na Eliya
Yesu nakukomeze mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Ariko niba uri mu muhamagaro wa Gehazi, wihane mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Yesu niwe ugushyira mu muhamagaro muzima. Niyo mpamvu nkuko natangiye kare mbabwira ngo Yesu yaravuze ngo ndi hano. Ninge Yesu. Nuba aracyakwiyereka kuvuga ngo ninge Yesu. Hano hagaze icyakwirije hano ni umugabo Yesu. Haleluya. Amen. Wa mwemera niba waramwemeye cyangwa niba umwemeye no kuvuga ngo uhagurukuze tugende. Tujye mu nshingano nkuko Yesu abishaka. Ariko niba uri kumuvuga ku magambo gusa, menya ngo zagiye heze ntibyagi hasi. Icyo nifuza nuko nta numwe turi kumwe muri iteraniro wagira iherezo ntibyagi hasi. Oya, ntawe mbyifurije. Hari ubyifuza? Oya, ntawe. Si byo se? Twese twifuza kujya mu muhamagaro wa nde? Wa Elisa. Si byo? Imihamagaro ni ibiri. Abifuza ko twakorera Imana turi mu muhamagaro wa Elisa, mushyire hejuru turebe. Mani wahumu jisha mwizina ya Yesu. Haleluya. Dami bifuri ya mwizina ya Yesu. Abifu za kuhamagaru kwa muhamagaru wa Gehazi. Nga mshile tulewe na mwitu wa sengiri. Nabo. Sibyo? Iyo ni nzira mbi. Ni mwini ya rembo ryagutse. Ya ndi mwini vili ya tubgiri kwa ngo. Aba za chamu irembo rifunganye. Na wacha mwini rembo ryagutse. Aba chamu irembo ryagutse na abamba inga Gehazi. Abaca mu irembo ryagutse n'abagenda nkagihaze. Abaca mu irembo ryagutse n'abatanga serivisi nkagihaze. Abaca mu irembo ryagutse n'abifuza nkagihaze. Abaca mu irembo ryagutse n'abafite imikorere nk'iyo gihaze. Kuko gihaze ntabwo yaca mu irembo rifunganye n'ikibaho. Gihaze abona amapantaro amucika amashashi. Gihaze yakwemera ko imyenda imucika. Gihaze yakwemera ko amakanzu amucika. Gihaze akemera ko ibitenge bazanye bimucika. Gihaze akemera ko ubufasha bazanye busubirayo. Uwo yumvaga byose bikwiye kuba ibyaho ngaho. Yego. Kandi buriya Gehazi mu mikorere ye n'imigendere ye byanashoboka kuko ari agakavuga ngo uyu musaza arimo arasaza. Kandi ubwo arimo asaza nta n'abana afite. Byanga byakunda ibi nibo bizana bikaba hano nanjye bizaba ibyanjye. Ubwo urumva umuhamagaro wa Gehazi nibizaba ibyanjye. Sibyo ahubwo turi kujyana. Yesu nashimye. Cyo hasi iyo ngiyo hasi iyo ngiyo kibisi nk'uko umugenzi wa Andrea yabivugaga. Uretse ko wenda twebwe twari dutuye tunafite wenda n'ubutaka bukeya duhinga ariko budashimishije, ariko natwe twaraho mu giturage hasi. Ariko iyo tugeze kuri kategori cyangwa se kategori ndiho, hari igihe njya ndeba rimwe na rimwe mu bashumba bashumbye, igihe cyagera rimwe na rimwe nkumva ngo uyu munsi tugenda witegure ku itariki nini tuzajya muri Kenya mu giterane. Ngaho reba ngiye kanwa kavuga abantu bari mu giterane muri Kenya. Ndi igiki se? Ubushobozi mbukuye hese? Yego. Urebye taje bajya gucumbikiramo abantu, byanga byakunda amenya simbizi ayo yishyurwa nta nubwo narikwirwa nane bijyamo kuko nta nibyo nanashobora. Ariko iyo urebye nk'iyo nyubako iri aho, wajya kubaza amakuru neza bakakwereka ko nyirayo ubwe asa naho arara mu kantu kakumba kamwe, ya ma etaje yose ntabwo afite uburenganzira bwo kuya amahoro afite ntayahe. Ahubwo abifite nibo birariramo. Ariko we nubwo byitwa ibye, nawe nta mahoro. Amahoro yuzuye tuyavana kwa nde? Kwa Yesu gusa. Haleluya. Iyo twamaze kwakira umugabo Yesu, ibintu byose bigenda neza. Iyo twamaze kwakira umugabo Yesu, shaniko waryamo kumusanduka uvuga neza. Iyo twamaze kwakira umugabo Yesu, iyo ibiryo bitarimo umunyu ukojeje ugubwa neza. Iyo twamaze kubona umugabo Yesu, nubwo uyu munsi waburara ntabwo ujya kwiba. Birakunyo yuko uri umugabo Yesu akurimo, ejo akazakugabura ibyo ashaka kukugaburira. Ariko iyo nta mugabo Yesu wicaye muri wowe, ujya kubona saa sita ibiryo ntabihari, kamwita ku mugoroba kugira ngo mburare. Ubwo utangira gupanga ibyaha uza kujyamo kugira ngo byanga byakunda ku mugoroba uze guteka. Ariko aba Yesu ntabwo ari uko duteye. Haleluya. Kwa Yesu byose birashoboka. Yesu nashimwe. Amen. Ijambo ry'Imana rero iyo turyitegereje icyananiye abantu aha kuri imihanda yacu, njye numva muri viza yacu avuga ngo ku mihanda yacu icyananiye abantu, ubundi uzasanga abantu benshi
bakorera imana ariko ntago bakorana n'imana kinyarwanda mvuze ni ucyumvise simbizi abantu benshi bakorera imana ariko ntago bakorana n'imana niyo mpamvu usanga abantu barananiwe kwitegereza imbuto z'uyu ariko suyu so mu idini y'ineye akorera imana ariko ntakorana n'imana niyo mpamvu rero gukorera imana nyine ni umuririmbyi karasuzo avuze ati twebwe twari mu marade peri bigenda bityo bigenda bityo mbyumva cyangwa se no muri no mu yandi matoye n'aya mu yandi rimwe na rimwe hari ujya kumva kuma ngo nk'aba bantu bakunze kujya kuri YouTube cyane cyane abapasiteri hari ujya ujya kumva wumve ariko umuntu anabireba kuko ngo njyewe ukuntu umuntu w'umugore cyangwa umukobwa ngo njyewe ngo pasiteri runaka ngo yarandunguye ngaho nawe nyumvire akorera imana ariko ntakorana n'imana n'abariya bose usanga bagiye mu guhangana byose njya nkunda kubivuga ntabwo ntibariya bose bakorera imana nibyo nk'uko babivuga ko ari abakozi b'imana ariko ntabwo bakorana n'imana twebwe rero ndabasengera kugira ngo twebwe dukorane umutansuzi twebwe dukorane apana gukorera imana mureke dukorane n'imana ariko uziyo wicaye mu kazi na bose wowe muri kumwe hari ikibazo se wagira iyo wicaranye na bose wawe imashini ipfuye ababwira ko imashini igize ite arayizinga akakuzanira iyindi iyo wicaranye na bose wawe mu kazi usaza kurya zigeze kuko niwe ukenera gusonza mbere ahita amenya ko nawe ukeneye ariko iyo umukorera adahari cyane saa kumi na saa kumi n'imwe zirageze ari wakora ku munwa kuko uri umukozi we nyine uri umukozi we kurya ku manywa ntabimenya ibyo wasonze utasonze ibyo ntabwo abizi nawe kandi mu gihe bose wawe ari iyo nawe uri mu kazi wenyine witwara uko sibyo se witwa ko wowe wishaki niyo mpamvu muri iri sengesho nsenga mbasabira ngo dukorane n'imana ntidukorane imana ahubwo dukorane n'imana haleluya murabyemera ko dukorana n'imana imana ibahe umugisha mu izina rya yesu niyo mpamvu ijambo ry'imana rero ritubwira yuko niba twemera ibyo byose turimo twemera ibyo byose turimo tugendamo ubone no kuvuga ngo ugomba kubanza kwemera ko Yesu ari umwami n'umukiza wawe muri wowe iyo wabyatuye muri wowe iyo bavuze ngo kwatura ko Yesu ari umwami kwatura ni ukuvuga ngo naribaga narabeshyaga narogaga none guhera uyu munsi ngize ne ndabiretse noneho nemeye ko Yesu ari umwami wanjye guhera uyu munsi nzagendana nawe kuko karose nabwiye ngo mushaka Yesu mwambwe ngo mushaka mwambwe ko mushaka Yesu siko mwambwiye se niba rero mushaka Yesu mukorane n'Imana ntimukorane ntimuba abakozi b'Imana ahubwo mukorane n'Imana haleluya kuvuga ni ikimwe gukora ni ikindi siko twabibonye munyemere bituvuga tujye kubishyira mu bikorwa nimutabishyira mu bikorwa bibe urubanza rwanyu ariko reka mu izina rya Yesu mbifurize kujya kubishyira mu bikorwa rwose ndifuza ko mudakwiriye gukorera imana ahubwo ndifuza ko mukorana n'imana iyo uri mukorana n'imana iyo urwaye uhita uyibwira uwo mwanya bikemera ariko iyo ukorera imana utegereza ba muganga ko bazaza kugira ngo bagire icyo bakora ku murwayi wawe mwumva itandukaniro gukorera imana no gukorana n'imana iyo ukorera imana byanga byakundi byahurirwamo buri munsi nibwo usanga wowe umugore wabaye ishoreka y'abagabo benshi niyo mpamvu wowe mugabo usanga waragiye mu bagore benshi niyo mpamvu wowe mukobwa usanga wambara uko wishakiye niyo mpamvu wowe musore wumva izina rya gutwara uko rishaka ni uko uri umukozi w'imana udakorana n'imana nawe ubundi ukorana n'imana iryo rero yaryica yaryica rikavaho haleluya yesu ashimwe hari abatari batura ko yesu ari umwami hari n'ababyatuye ariko noneho tugiye kujya mu isengesho twese hamwe tugiye kujya mu isengesho duhagaze yuko twe dukeneye gukorana n'Imana nawe ukeneye gukorana n'Imana haguruka dusengere haguruka dusenge mu izina rya Yesu haguruka dusenge mu izina rya Yesu ugiye kwatura ko Yesu ari umwami icyambere birashoka waramwakiriye umwemera nk'umwami n'umukiza wawe ariko hari abandi batari bamwemera isengesho tugiye kubanza rya mbere ni ukuvuga ngo Mana ndemera ko uri Imana yanjye haleluya muri wowe ugiye kubwira Yesu ngo Yesu ndemera ko uri umwami wanjye kandi ndemera kureka ibyaha byanjye mu izina rya Yesu ugiye gusengera ibyaha byawe mu isengesho rigufi ugiye gusenga ubwo Imana ngo mbabarira ibyaha byanjye kandi ndemera ko Yesu uri umwami kandi nzagendana nawe nzaba umukozi wawe nzagukora uko bizaba kose mu izina rya Yesu ndasenga iryo sengesho mu masegonda twinjire mu isengesho rya kabiri dusenge mu izina rya Yesu
data mu izina rya Yesu abahungu n'abakobwa bari imbere yawe nyamara hari abatari batura ko Yesu uri umwami wabo niyo mpamvu muri uyu munsi bahamije ko baje kugushaka kandi bo aho bazajya hose bazagenda bagushaka reka rero bakubone kuko uri Imana hagarana nabo kuko uri Imana bare kuri ibyaha byabo bihagarare imigambi mibi yose babagamo ihagarare ibyaha byose bitwikwe ngaho umugisha wenu babeho ni mu izina rya Yesu ndasenze amen haleluya amen isengesho rya kabiri ariyo dusorezaho tujye gusengera kugira ngo dukorane n'Imana twe gukorera Imana ntabwo dukorane n'Imana ubwo ubasha butangwa nande n'Imana senga nkimara gusobanukirwa rero n'Imana ugiye kubwira nyine nkimara gusobanukirwa gukorana nawe no kugukorera ndifuza ko ngiye gukorana nawe mu izina rya Yesu tusenge mu izina rya Yesu Imana se hibi bidashira Imana muremye ubujuru n'isi abagore n'abagabo bari imbere yawe abadiyakoni abaririmbye abanyamasengesho muri mwe wese wahamagaye amaze kumenya no gusobanukirwa neza kugukorana nawe no kugukorera gusa mutari kumwe icyo dusaba nuko imitima yose iri imbere yawe bose bifuje yuko mukorana hagarana nabo rero muri biteraniro hagarana nabo muri gahunda zabo zose hagarana nabo mu bikorwa byabo zose mu mirimo biyemeje gukora guma guhagarana nabo ugendana nabo baba rwayo uhagarane nabo baba kuvugiye uhagarane nabo mu rugendo bagende uhagarane nabo mu isoko bagende uhagarane nabo mu nzira zose bagende nawe mu mamodoka bajyane nawe muri gahunda zose reka bakorane nawe mana reka mwuka wera aboneke ku buzima bwawe mwuka wera kahagarane nawe urakoze kutwumva papa urakoze kutwumva muri imanya kandi ndagushimiye ko rumpagaritse ahantu ndagushimiye ko wemeye ko tugana n'ubwo ku bwa magamagana rya reka nibuka ushaka byo kubuka nge mishaka senze mu izina rya Yesu amen.